Alright, iyi ni Sauti Sol. Baratubwira bati insecure cyangwa se kumva udatuje udatekanye. Ngendera Bruce nk'ibisanzwe. Iyi ni Ampassan TV. Ntabwo atekanye kubera ko atajya akora urukundo amatara yaka. Ntabwo atekanye abe na gake, ariko ntabwo ashaka ko tubivugaho. Nanjye ubwanjye rega sintekanye kubera ko umunsi umwe azansiga, maze agenda abona n'undi muhungu mwiza umushimisha kurusha uko mbikora. Erega munsi y'amazi nta kintu kiba gihari, njye mba ndaho ngaho gusa, kubera ko iyo wambaye ubusa njye niboneraho amarayika gusa. Nizere ko nawe ari byo ubona. Reba ubu ntutekanye, nanjye sintekanye abe na gato. Mukunzi ndabibona ko udatekanye abe na gake, ariko nanjye sintuje abe na gake. Sintekanye abe na gake kubera ko ukuntu usoma message ukanga kunyitaba. Ntabwo ntuje gusa, ntabwo njye mbikubwiraho. Njye nshobora kujya koga nambaye agashati, ariko wowe ntabwo ushobora kuva mu nzu utishyizeho make up. Okay, wenda reka twe kubivugaho pe, ariko munsi y'amazi ntabwo habamo cheese. Ndetse tumeze nk'abapolisi bari gukora iperereza, kubera ko umubiri wawe umeze nka filimi, kandi nzi neza ko nawe ubona gutyo. Ariko dore ntutuje, wa mugore ntutekanye. Wa mugore kuki udatekanye? Ibyo nanjye bituma numva ntatekanye. Why are we still so insecure? Ariko se kubera iki tucyumva tudatekanye? Ntabwo tuzi icyo turi guhunga. Ariko mbere yuko ibi birangira, oya mbere yuko birangira rwose, nizere ko wabonye urumuri. Nizere ko twese twabonye urumuri. Munsi y'amazi nta kintu kirimo, ariko nanone tumeze nk'abapolisi bari mu iperereza, kubera ko umubiri wawe umeze nka filimi, kandi nizere ko nawe ubona gutyo. Munsi y'amazi nta kintu wasangamo. Rimwe na rimwe tuba tumeze nk'abapolisi bari mu iperereza, kubera ko umubiri wawe umeze nka filimi, ndetse nizere ko nawe ariko ubyumva. Ariko sintekanye. Yeba nawe ntutuje. Sintuje, nawe ntutuje. Writer, aba ni Sauti Sol, ni abahanga bo muri Kenya. Ngendera Bruce. Iyi ni Ampassan TV, indirimbo ibashimishe mwese.